Mwiriwe neza. Mwiriwe neza, Titi. Nta rufunguzo mama yasize mu nzu. Urufunguzo mama yarusize. Sawa, murakoze. Keve, wumva nkubwire. Ese Keve, wari uzi ko mama wawe yagiye? Mama yagiye se kandi? Nzi mama wawe yagiye. Yapakiye ibikapu byose, yazinze imyenda, yigendeye. Murabigenza gute? Murabaho gute koko? Na papa wawe w'umusinzi usinda, mama wawe yigendeye, noneho n'umurikase nta n'uzongera kubona n'amazi yo kunywa. Urumva kuko papa wawe arasinda agakabya. Mama yafashe umwanzuro yigende, sinzi uko murabigenza nyine. Simbizi nta kintu cyo nshaka kukubwira nyine, sinzi uko biragenda kuko nta n'umuntu uzongera kubona amazi yo kunywa. Si byose uri kubwayo bigendanye n'ibiki? Mama yagiye. Nyoko yahukanye yagiye. Nyoko yahukanye yagiye, ntazongera no kugaruka kubera so. Urumva? Yigendeye, ntazongera kugaruka kuko ntabwo buriya buzima yaraburambiwe kuba muri buriya buzima nka buriya rwose bwo kugira ngo utunge umugabo akaba umusinzi. Harya ejo bundi ngo bari bakwirukanye harya amafaranga y'ishuri. Mwiba neza, chéri. Amakuru? Ni meza. Habaye iki se ko mbona hano Chéri, mufite ibintu urusaku? byiza byabaye. Na mama Keve yahukanye yagiye, yafashe ibikapu byose yagiye, yahukanye yagiye. Yahukanye? None se ibi nibyo uri kubwira umwana? None se ko namubwira ngo abimenye, bagira ngo ndeke kumubwira, chéri? None se izo ni inkomezi uri kumuhereza? Chéri, Ni nawe inyigisho uri rwose, kumuha? Rwose ubu ngubu ibyo bise bikora akazi. Ah, ibyo ntabwo ari byo. Ibyo si byo birandeba njyewe ibyo. Kubera iki bitakora? Si n'inyigisho uri Ntabwo kumuhereza? bindeba njyewe iby'abagore. Kandi wa mugore we, narakwiyamye. Njye wabwiye Frank. Kandi wa mugore we. Kajya bituma urugo rwawe rusenya. Wa mugore we. Birabareba, ni akazi kabo. Jya ureka umunwa wawe. Ntabwo Ntazakumena. bindeba, ntabwo Jya ureka bindeba. umunwa wawe. Ntabwo bindeba. Kandi Ntabwo narakwiyamye. iby'urugo rwawe urwongera. Wambabara ukampa amahoro. Bizajya bindeba. Karitsiye yose izajya yirirwa Ntabwo ituramana. bindeba Kandi wowe njyewe iby'urugo rwa Francois niwe urusenya kubera inzoga ze, ntabwo bindeba. Ndakwiyamye rero, uwo munwa Nta wawe na gato nta uhagarikirizaho. kintu bindeba. Uwahagarikirizaho. Nta njyewe. Bibe none. Ntabwo Bibe ari njyewe. sinzongere kumva muri karitsiye hari umuntu unyiyama Akuye amakuru hejuru y'umunwa wawe. Nase njya kumusindisha. Hagarikirizaho rero. Njya umusindisha. Ejo utazatuma nkubaruka. Nijya umusindisha. Hagarikirizaho. Nase bakubwira ko Francois urwo rwose rushanwe, si rushanwe no gusinda k'uyu mugore we yirirwa agashaka. Birakureba, birakureba. Urugo rw'urutera mu buhe buryo? Ntibindeba rero, ntabwo ari njyewe urusenya, ni Ceceka Francois rero. urutera. Hagarika umunwa Ni wawe. Francois usenya, Ntazakubarura. utumye usenyuka, ntabwo ari Hagarika njyewe. umunwa wawe, ntazakubarura. Nase njyana uzambara. Rekeraho rero. Uzambara, dore ngaho undi n'umuhungu. Bibe none, sinzongere Nkubita kukumva. n'ubu ngubu. Nakwasa. Nkubita rwose. Kandi urura ko bipinga se. Nkubita, nkubita, nkubita papa Grace, nkubita bikore. Gusa ngira ngo nkubwire. Waramutse, waramutse fi. Mwaramutse mute? Twaramutse neza. Nari nguhamagaye ngira ngo nkwibutse. Ejo dufite umuganda mu gitondo. Nk'umuntu ushinzwe urubyiruko mu mudugudu wacu, nshaka kukwibutsa ngo umbwirire urubyiruko rwose ruzitabire umuganda. Oh, okay, ejo nibwo uzaba? Ejo nibwo uzaba mu gitondo saa 2 zuzuye. Ahubwo ubwo uteganyijwe kuba he, kubera he mu? Uzabera munsi y'umudugudu, niho tuzakora hamwe kuri ya rigori ihari. Nabonye hari ibiziba, hari n'ibyatsi byahameze. Okay, ntacyo ubwo, reka nze ngerageze ndebe ko naza kurwegeranya uyu munsi. Niba umuganda uri ejo, ndarara nkwaye igisubizo cyabo nabonye. Ye, nta kibazo rwose, muze dukore urubyiruko rwacu. Nabonye haraje nk'abasinzi, tubaganirize kugira ngo umudugudu wacu uzabone amanota ya mbere mu mihigo, tunibibutse ibijyanye na mitiweli. Oya rwose, nanjye ndahabaye kugira ngo ngire icyo mbindura. Sawa sawa rero, urakoze, umunsi mwiza. Aho urakoze, muyobozi. Yego. Allô? Oui, nzi bite se? Ni sawa. Umeze neza? Ndashima Imana. None se mwana, ko nagushakaga, urahagana he? Nari ndi mu rugo ahantu henshi kujya, ariko ntacyo niba atari ibitindana. Umva sha, ntago bitinda. Ahubwo wowe urabona hano imbere y'irembo kuri bya bibati by'ubururu? Good. Naho nicaye, weho nyaruko uhansanga, nshaka ko hari ikintu tuganira, ntago biri butinde, humura. Sawa, reka ikibazo. Nyarutsa man, nyarutsa, nyarutsa. Sawa. Sawa. Ni. Ese man, umeze ute? Sha, ni sawa man. Sasa Ariko wari uri mu rugo? Narindi mu rugo man, narindi kwitegura, nanjye hari aho nari ngiye kujya. Ahubwo se ko wiriwe mu rugo nta mahoro man, byagenze bite noneho ra? Sha, wareka byihorere. Ne nibereye mu rugo ndyamye, mbyukijwe na muyobozi. Ah, muyobozi yagushakaga? Yanshakaga, umva, yari arimo ambwira ibintu by'umuganda, ngo urubyiruko dukore umuganda. Ah, iby'imiganda ngiye rwose umujyamba bari. Oya, ariko nziza, urubyiruko rw'umudugudu wa Gatunga byumaze kubona yuko ntago twitabira, twabaswe n'ibintu bita inzoga, ntago twitabira pe. Nanjye namugarukiye. Ahubwo ikintu nkuhamagariye. Kimbwire ndacyumva. Ndabizi neza ufite urubyiruko rwinshi mujya mwicara mukaganira. Reba nka rwa rundi nabasanganye hahandi. Ba Gafigi. Cleophas. Na ba Yes. Claude. Yego, kuri kariya kabari ko kwa Cleophas. Ndashaka ngo urunyegeranyirize rwose, noneho nze, urumva, nduganirize, rwumvishe uburyo tugomba kwitabira, tukava mu bintu by'ibiyobyabwenge, tugakorera igihugu. Rega nitwe mbaraga z'igihugu bro, nitwe mbaraga z'igihugu. Izina ry'Imana, iriya mihobo ikaba yakwemerera kukumva iyo mu ijuru irarora. Oya, nzi wibatekerereza, ahubwo wowe nyemerera umbwire uti ndabegeranya kwa Cleophas urahadusanga, cyangwa umbwire niba hari n'ahandi nabasanga. Umva nkubwire, nimba ari cyo wambwiraga, ukaba ari cyo cyatumye umpamagara ngo nkusange hano iwanyu nze umbwire ibyo ngibyo, ndagenda mbakubwirira. Ariko jyewe ca akira, iby'imiganda njye ntabwo bindeba. Oya, wowe genda. Oya. Genda unkorere ako kantu, nubona muri kumwe ndabazana. Uhita umpamagara nyine nimuhagera. Ariko njye sindimo mu miganda. Ntacyo, ubwo nawe tuzareba niba utari uw'igihugu. Nyiriwe mama Gasa. Iriwe. Nyiriwe mutesi. Iriwe mama Buresa. Komera komera. Komera komera. Makuru y'iminsi? Makuru ni meza rwose. Sha, wemenya nta kazi ugira, njye akazi kaba kamereye nabi. Yewe, ngewe rwose byarakemutse, ubuzima ntagashoje. Nimbe nawe abana nta n'abahari, baba bagiye gusubira mu masomo, akazi kamereye nabi. Biteze? Ni byiza rwose, ariko ngo nari nkuzaniye amakuru rwose. Kada. Reka nyagukwitere amakuru. Zimerera neza. Wari ubizi? Umugore wa Francois yahukanye. Ngo iki? Yapakiye ibikapu byose Mama Keve? yagiye. Mama ntazongera kugaruka. Mama Keve ni uri Mama Keve yagiye. Byagenze bite mwuka byawe? Yagiye rwose, uriya mugabo yaramunaniye, yirwa mu nzoga, yabonye atabivamo yigiye. Se mama Buresa, mbona wagira ngo byagushimisha. Nose uragira ngo ndire? Uzi uko wagira ngo byagushimisha. Urabara abantu, urabona Wabikoraho bari iki bubeho se? gute? Wabikoraho iki se? Ngewe ibi byayo biba Se byabaye. wagira ngo ubifitemo Nta ruhare mbifitemo. Wagira ngo ubifitemo Nta ruhare uruhare kandi mbifitemo rwose. Mama Buresa, sinjya gushyira amakenga. Magasa, Ubu nta urugero wasanga ari wowe wamuteranye. Ntushinga ishara. Wasanga ari wowe wamuteranye. Reka nkubwire ama Babara amata, ntushinga ishara. cyangwa ayo magambo yawe n'Imana ukajya ubyuka unzanira amazina. Urabona ukuntu byagashimishije ko abagore b'ubu babaye bati bagiye bamenya ko ejo ari nkabo umugore ko ari nk'ubu urambonera, uzangarukira mu rugo uzambona ahabwa akazi esi urambonera buri munsi azanye amazimwe ngaho abagore baciye abagabo inyuma, ngaho abagabo baciye abagore inyuma. Buriya ateye ate? Sha uretse nzagukubita, uzabibona ucike muri uru rugo. Sha man, ubu amafaranga tuzayakura he man, ko mbona izuba ryacanye man? Sha man, kamubwiza ukuri, nanjye ndoze bingoye, ariko hari ahantu iyo nahuye n'abaniga nyine bakampamagara ngo nze dusangire agacupa, numvise ngo harimo akazi ko kuzajya Akaheze? kuko umuntu azajya abyinisha ibikobwa, ngo umuntu ajya hariya mu maso. Abamansuzi ukajya kubyina, ukajya kubabyinisha? Buriya kera narawucokaga nkiri mutoya, ngifite akagongo. Niba nawe wumva twakiyaminiya, ukazajya untera imbaraga cyane, burya niyo turi kumwe tuziranye, wumvise. Se sha, ubu baduha ngahe mwa? Hmm? Baduha ngahe koko mu bukimansuzi? Buriya niyo cyaba 1000 cya buri munsi, ntabwo cyadufasha kwishyura inzu. Njye ndabona ahubwo hari ahantu nari namenya amakuru ko bacukura amabuye y'agaciro. Zahabu, zahabu. Kandi aho hantu umuntu agiye kuhashaka, ese siko numva ngo ibirombe bigwira abantu mwa? Yaga, ibirombe ntabwo bigura abantu, ahubwo buriya uba ari umunsi uba wageze. Nyumvira umuntu. Bite bite? Ni neza cyane. Amakuru? Rwose ni neza. Ko mwicaye hano? Ah, turahicaye nyine, hari ibyo twari turimo tuganira, kungurana ibitekerezo by'uburyo ki twakibonera akazi. Mwese muganirira aha ngaha? Eh, kuko Kuba niho twari tuhicaye tubonye. bigutwaye iki? Nyine kuki mwicaye ku nzira, mwagiye iwanyu mu rugo? Aha ni iwawe se? Ni iwanyu? Mumbwirire sha, mumbwirire. Mu baturage. None se ushinzwe kwicaza abantu aho bagomba kwicara n'abadagomba kwicara? Dore ntuye hano, kuki se mwicaye ku irembo? Hari icyo wabuze se? Ubundi se nabwirwa n'iki? Kandi aba bantu basigaye biyenza nabo. Ahubwo Twe arimo twibereye arandura, muri arimo diri zacu zo aranduranya nka kuzakira korona. amafaranga. Arimo Ariko se aranduranya reka nka korona. kumurika ubundi. Urimo Uzumurikira iki? Kuki Waretse mudashaka nkamugusubiza, akazi? waretse Kuki mudashaka akazi? nkamugusubiza. Urimo uranduranya nka korona. Kuki mudashaka akazi? Urimo uranduranya nka korona. Ubizi ute se ko ntako dufite? Uno se murakora cyangwa saa yino abantu b'urubyiruko baba bicaye ahangaha bakora ubusa? Wenda niyo deal yo gushaka akazi ngo tukabona. Ni deal. None nta bintu byose mwabigize deal sha. Ese Ariko se buri rwaretse kumirika? Nimba wumva ubabaye, Tega amatwi, nta kazi mugira. Kuki mudashaka nimba akazi? wumva ubabaye wakadushakira. Mwagashatse se mwebwe mwicaye mukora iki? Leta izakadushakira abantu. Ibyo ngibyo Leta uvuga se ni ariko se uramirikira iki nakugize? Ndakubaza kutavuga se wowe. Uramirikira iki nakugize? Urumva baretse ubundi umuntu.